Mike, uzi ubusoma mfite wanteye? Isonga se? Ariko nanjye nta kibazo. Uzantwara iki? Nzaguha, nzaguhahira, uteke, ukondore, si uko nta mukobwa dufite. Arakoze cyane cyane, arakoze cyane cyane. Ndebe kuri gukira ra. Arakoze cyane cyane cyane. Ndebe. Sikiriza. Ariko nta kibazo, papa azana umuceri ujyaho, azana inyama ijyaho, azana fanta nywaho, ibinyomoro ni ibihe wowe ubwazo wishwe n'indwara. Ibyo si birande, ubundi wagwaga utariye. Ubundi wewe wabonaga uri umuntu wo gukurura intama. Aho se wabiteye? Yanda. Wabiteye si iki? Si ubundi papa ko yavuze ngo arazana ibiryo, ari hehe ko yatinze? Arabizana nyine. Mbese ubundi uraryaho? Nagusiga nashaka. Uzi ko unkomerekeje nkagira ngo ni satani unteye icyuma. Ewe. Ayiwowe. Wa rwanda rw'impangano. Nanjye ntanzakira, njye mafe ntanzakira. Ibyago byose ntazakira. Reka nirwaze ahubwo. Umwana wanjye mwiriwe Telefone. Umwana wanjye mwiriwe atese umuntu. Ari koroherwa pe, ari gukira nta kibazo afite. Sinzi ariko wamwiciye inama rero. Uri kubona? Umuhungu wanjye umeze utera. Kanguka ni papa, kanguka ni Reka papa. turebe shaho. Urumva umeze ute se? Ngaho egama hano gakeya ubumbwire uko bimeze. Telefone yawe ndayica pa. Yeme hano. Yego ndi mafe na saa telefone yayobora. Oya, rwose ihangane urakira. Ndakira se ndakira, ubundi wamuha ibiryo. Ese ibiryo byose nzana se bigenda gutya? Ni ubirya ari kubesha. Usibye se no kurya ndamubara isahane wenda. Ngaho rero nashyira ibiryo hano ku isahani. Ubaye wiyenza ubu. Pa, aburaga amakosa menshi. Shyira ibiryo ku isahani. Reba pa, turebe ko ari. arambwira ngo ntabwo ngomba kurya. Icya kabiri ahuranuka, icya gatatu ambwira ko ntazakira. Kandi wambwiye ko azaza aje kunyuhagira, ntabwo anyuhagira. Yawe, niyo Uri mpamvu- kumbesha? Niyo mpamvu ndi kumva uri no kunuka. Aho kumva se wowe Uri kumbesha ra. Nta kibazo, Kumbesha. mu byo rero turi kwa muganga tureke gusakuza. Muhiga icyo arya vuba. Muhe ibiryo. Ahubwo mwarubire, uze urihakaniye. Sinkubonye. Ubu n'umureba. Mwarubire abanza. Amayeri. Mwabivuga cyane umenye ko wakomeretse umutwe. Nukomeza kuvuga cyane umutwe uraza kurangara. Kandi kaceceka. Gahoro. Muganga ntabwo abikubwiye. Tuza, wowe tuza abanza kwarurira ibiryo. Aho ashyiraho ibiryo umwana wanjye arya. None si papa, umurwayi bamuhaga ibiryo byinshi. Giraho nabisigaza nta kibazo uraza kubirya ariko banza umushyirireho. Nyine agomba kurya duke. Ubu si akeneye kujya kwihagarika, ntashobora kumujyana. None se ibiryo ntibiraba byamuvuyemo mwarurira umwana arya. Ese kuba 5 mbaga nako 50 byamujyana kwicara. Kuko oya, utu turyo wowe utu ngutu twaguhaza, ongeraho ibiryo umwana arye vuba. Ese Ibiryo ndabizi. Nibyanga ndaje mbyikorere niba byanze. Oya papa, oya, oya ndabikora. Shyiraho ibiryo vuba. Ariko reba ubu ngubu ngo ni uko arwaye niyo mpamvu uri kumusuzugura. Reka aho baterekera ibyo ngibyo nawe. Ahakira umuhungu wanjye. Bose ndarishimye. Nta n'ikiri ku mwana wanjye ati. Umwana umugore ntazi ko ari umwana. Papa, ararya wenyine. Tereka hano ibyawe turabimenya nyuma ariko. Mwana wanjye rero, jya urya gakeya, maze ukomeze wihangane nanjye gukurikirana imirimo yo mu rugo, urware ubukira kandi. Ariko se ko ndeba utangiye gutengurwa hajemo na malariya cyane. Oya, iyo arya niko aba. Ihangane. Ni umusaruro w'ikintu ngo yaroshe hano yaroshe. Rwose ihangane urware ubukira rero, ngaho wiriwe. Nawe umurwaze neza rero. Kamugeza ku muryango. Gerageza uyimeho. Papa, ngaho, bye, bye. Kiri kurya nk'inzu ihiye se, nibyo byakizanye kuryama hano. Yambwiye ngo iki mwage mu kanya umwe atari we. Ceceka. Ubundi akumurwayi kajya umurwaza cyane. Ubu ntabwo ntari kurya. Ceceka. Ntabwo ngiye kubijya nk'inzu ihiye. Ese wanyihera nk'iyi? Wanyihera nk'iyi ariko? Ariko maze njye nabwira papa uyu mutima wambara njye nabwira papa. Ugomba kubirya agahinda kakakwica. Nanjye akubwiye ngo uze kuryama hano mu bitaro. Ariko warakoze uza kuharyama uzi katirete nari kujya nkabona. Nibyo. Icyampa ukajya uhora urwara buri munsi uko ugiye kuragira ikagukuba, uko ugiye kuragira ikagukuba, nkaza nkakurwaza nkirira. Nanjye papa nzaza ndamubwira ko uri umwana mubi, nanjye nta munsi uzatuza mu rugo turi kumwe. Ariko nturi guhumura. We kugaza. Wenda ibi bishyimbo bibiri. Byinshi wabikoreye. Haguruka nkwereke kugira ngo mbigure. Haguruka nkwereke. Ugiye kuva hano uri kugendesha uru rutugu. Kaboze ko umayeri koko ko nagendesha urutugu ndetse n'ibisebe. Ese ibisebe birandeba. Weho ubwandu uri kugendesha urutugu ugere hariya ugaruke. Nugera aho ibi byose urahita ubirya. Sinagerayo. Asundi wanyorosa kuko babi. Mayi wanyorosa. Ndakwiyana. Worose igeze. Ongera wumve ibyo wankoze weho, uri kwibuka za nkoni mwankubise, uri kuzibuka weho na papa inkoni mwankubise. Nawe byumve byinukiriza ubyumve. Azumuriro. Nta kibazo. Nta kibazo njyewe. Ambisiga genda kujya ku mugoroba. Mwasanga wibesha ugakoramo. Ariko zo no kuyobekana. Mwasanga wibesha ugakoramo. Ayi wakumana nsigaye tuwandiza. Umva ukibesha ugakoramo. Do. Wibesha ukore muri. Amarose n'ubundi ushobora no kuzapfa. Sinzi niba uzanakira. Umva. Inkoni mwamubise wumva ndateka. Wibeshe nsange wakozemo urambura. Uri kumva? Urambura. Nta kibazo ariko. Nta kibazo. Reba umwana wanjye uko amerewe. Umwana wanjye wamerewe atera noneho. Ubwo singufashe wari uri kumugaburira nsanze uri kurya nawe. Ngenda namutetesha rero. Mutamuka bitera. Ko ndeba so none urabyanga. Ibyo cyane byagenze. Sohoka hanze genda nsigarane n'umurwayi tuganira. Ibyo biryo tubijyanye siga ibiryo ngenda wenyine. Genda. None se uri kumva umeze ute Mayeri we? Ubwo yaranyishe we. Yaranyishe. Amafene yaragukozeho. Cyangwa y'igihe kinyishe cyari gikuntura ibitotsi. Akira ngaho wiriye. None se mu by'ukuri yaguhaga ibiryo? Ubundi ntabwo se ni wowe hano hariya ukubita unabona ubu mperuka twa tundi cyagiye wampaye. Bimwe nagutamikaga ku kiyiko byonyine. Rwose kejo ubundi twamukubise inkoni zigenda kumwica, noneho turaza kumukorera iki koko? Njye rero icyo mbona kiri aha ngaha, uriya mwana ndabona dukwiye kumuca mu muryango. Kumbwira nabi, kunosha, kuntoneka, kutanyoza, kunyima ibiryo. Naho ihangane urye ibiryo rero, nanjye ndaje ndebe ibibazo byiwe mbyigeho mbikemure. Iki kibazo cyaba gikomeye, gikomeje no kurengerana. Ryoherwa rwose, ukomeza umunsi umuntu arakira. Noneho naje ndakwisigariraho nibiba na ngombwa. Kwa muganga biratangaje, kiriya cyana cyaravuze ngo kije kurwaza mwene nyina, naho nta na gahunda namba gifite, ahubwo cyari kije kumuronza gusa kimwicisha inzara. Twabwo ngiye kuzahamba umudari. Papa, nzi ngo umwana wabonye ko umurwayi ari gukira. Ahubwo ibyawe birasubirwamo, kuriya niko abandi barwaza koko. Ese wabonye atari gukira? Wabonye hari ikibazo afite? Akira se? Reba ikibazo cya mbere, kumufata nabi. Mba papa, akamubwira ntabwo nigeze mufata nabi. Gute se? Yewe, yambwiye ko wamufashe nabi bishoboka byose. Ubwo yakubeshye ngo namwimye ibiryo. Ubwo urabyivugiye. Njye hari impamvu namwimye ibiryo, nta nubwo nabimwimye. Noneho njyewe muha ibiryo akabyanga, kandi urabizi ahangaha hanze aha ibiryo birahenze. Ubwo rero aho kugira ngo bigage kandi hariho abo kubirya, njye ndabyirira kuko aba yabyanze. Njye se ko mbimuha akabirya? Ntabwo nzi impamvu, wasanga nyangawe akagukunda. Icya kabiri, kutamwitaho. None mwiteho nte? Umukorere byose nk'uko nyine ari mwene nyoko. Mukorere byose si ubi biri ku isi byose mbimukoreye yabyikorera akabishobora. Ahubwo uzi ko ari wowe nyirabayazana kiriya kibazo dufite ubu ngubu. Nyine numvise ari no kukubwira ngo ntabwo mwoza. Nyine none se ntabwo numvise ari kunuka. None se uko yakomeretse akaboko kamwe we kwiyogesha kandi byamunaniye. Ariko reka nkubaze, ari wowe we yakebuka hano ndebe none utwera ubiguze, ari wowe ibyo bintu uri kuvuga wabishobora? Ufata umuntu urwaye, urabizi nawe wamwambitse umugozi umuzirika ku ntama imutura hasi, none utangiye kuvuga kure. Reba ukuntu umwana yabaye. We nta bwenge yari afite. Oya, njyewe ibyo bintu birandabiwe. Noneho hakurikiyeho ikibazo noneho kibi gikabije kirusha ibindi rwose. Ntushaka kumwitaho, ntushaka kumwumva, ntushaka kumwikoza byiza. Ariko njye ndamwumva iki? Ari kukubwira ngo mubwira nabi, niba ari iryo jwi Imana yandemanye, niba mvuga baze ibyo nzabizire. Ubu se Imana yari kuzana amajwi 12 noneho nkahitamo iryo nzajya mvuga. Ugomba kumenya ukuntu ugomba kuvuga uri imbere y'umurwayi nk'umurwaza. Ngo njye mubwira ngo nk'abakobwa, njye sinashobora kuvuga nk'abakobwa rero. Ni baze mvuga. Twumvikane. Amahirwe ufite ni uko muganga yavuze ko arimo aroroherwa, agiye kumusezerera. Ariko ubundi byari bugukoreho, byari kugeza kure. Si wajya kuri iyo karenga ugapfa. Kurya se ibiryo ahubwo do cyazanye agatuza wagira ngo gihora giterura ritere, nta kumbi parutomane nanjye nkaza zanshenguye ibitugu ugenda mengamye gutya mengamye ngo ndagemuriye umwana wanjye ari iki gisambo cyagiye. Ese we yigeze ahaguruka ngo umurebe? Ariko njye namubonye arababaye. Uzi ko nakoze ku mbavu nkagira ngo neza nkajya numva ngo 1, 2, 3, 4 zikagenda zikagerayo. Ko nawe afite agatuza kareze nk'akinuma itaha ikinyinyara. Ntacyo, ariko burije reka nze nitahire, ariko nzagaruke nta icyo kibazo cyarakemutse. Niyo mpamvu rero muzanye hano ku gatebe ngo tuganire. Yambeshyeye rwose, yambeshyeye. Okay, nta kibazo, tuzabikemurira mu rugo, sibyo? Reka dutahe tuzabikemurira mu rugo. Kandi usigarane n'uriya mwana, nzagaruka nje kubareba nje kwishyura amafaranga y'ibitaro. Sawa.